Kera habayeho umugabo akitwa Ngunda. Uwo mugabo yari icyago, yari ishyano, yari igisahiranda. Uko yaryaga ni nako yahingaga. Yahingaga rubona yose agakubitaho na musasu. Iyo niyo yari isambu ye. Ndetse ngo imisozi y'u Rwanda ni amabimba Ngunda yashingaga. Uwo mugabo yari afite n'imirima ku Nyundo ya Bugoyi. Arakunyarukira ashaka umugore, akaba umukobwa wa Gacumu. Arongera ashaka undi, akaba umukobwa wa Mirenge ku Ntenyo. Ashakiraho n'abandi 4, bose bashyika 6. Ukuntu yaryaga, nta mugore umwe wajyaga kumubumba. Umunsi umwe Ngunda aribwira ati, ngiye kwa data bukwe kumuha umubyizi. Ngunda arakugendera no ku Ntenyo. Abwira kwa sebukwe ati, mukwikira amasuka 30, njye kubaha umubyizi. Kwa sebukwe bakaba bakungu, amasuka barayakwikira rwose. Barayamuha ajya guhinga. Nuko atangirira mu Rugondo, ahinga ku Ntenyo yose, abirinduka mu Kinyoro kwa Byakuza 10. Ngunda agakubita isuka hasi 2, ubwa gatatu akazamura agafuni. Ngunda amara atyo amasuka yose ntiyasiga n'imwe, abona guhingura. Nuko wa murima Ngunda ahinze, Mirenge awoherezamo abatezi. Abatezi bakorera kubura hasi no kubura hejuru, barihata cyane, ariko ubuhinge burabananira. Mirenge abibonye ati, uyu muntu waduhingiye atya, natwe reka tumuhembe. Babaga ingumba kabombo, bashesha amafu, bavomesha amazi yo kuvuga imitsima, benga n'amayoga menshi cyane, ndetse n'abaturanyi bazana n'amazima. Nuko inyama zimaze gushya n'imitsima imaze kuvugwa, bazana ibidasesa badendezaho inyama, bazana n'imbehe nyinshi zuzuye umufa, bazikwiza ibibindi by'inzoga mu nzu yose, amarobe y'imitsima bayuzuza ibyibo n'amakangara. Byose bamaze kubitunganya, bahamagara umukwe wabo Ngunda ngo naza afungure. Nuko bamuha amazi arakaraba, baramubisa mu nzu ararya. Muramu we abarira ko amaze kurya, amushyira amazi yo gukaraba. Nuko Ngunda amubonye aramubwira ati, njye nduzi ko iyi nka nyitonoye, abahungu bayiriye bariye inka iryoshye. Nuko kwa Mirenge bumvise iryo jambo barumirwa. Mirenge abwira umugore we ati, dore umukwe wacu ntahatereye, kandi rwose yadukoreye. None tabaranya, uzane akari gasigaye mu mwongere, n'izindi nzoga mu muhe. Njye icyampa ngo yijuti rya none. Nuko Ngunda bamushyira ukuguru kwari gusigaye, bamuzanira n'inzoga. Koko rero niho yari akigera mu mahina yo kurya. Agakaraga irobe ry'umutsima, akariyongobeza. Imikarago y'umutsima ikabisikana n'intongo z'inyama n'umufu. Byose akabivundiranya, akaroha mu nda. Ngunda akagira umuheha, uwo muheha witwaga Ruvunabutaka. Yaba awukubise mu kibindi cy'inzoga, akagisoma umunsi umwe, akaba arakonoje. Nuko amaze kurya asohoka yimyoza, ngo ntacyo ariye rwose. Nyamara ubwo yari amaze ingumba yose wenyine, kandi bamuhaye n'ibibindi by'inzoga nabyo biguze inka. Byose arabitsemba, agenda bibogekeye mu ibondo rimwe. Nuko kwa sebukwe baramuherekeza arataha, basigara batangarira inda ya Ngunda nini. Nuko Ngunda arataha, aragenda abaho abiciro ry'imigani. Rimwe amaze guhaga ariyumvira, harya ngo mu Rwanda nta muntu wahanya nanjye kurya. Emwe ni koko, dore nawe ibiryo byose maze mu mwanya muto, nyamara byatetswe mu minsi 6. Ariko ga Rwanda no kundenganya barandenganya, njya rimwe gusa mu cyumweru, ariko bo bakarya kenshi buri munsi. Kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa kubasha indi mirimo. Yego ndarya, ariko uko ndya ni nako nkora. Ubwo sindi igisambo uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo, igihangange ndetse. Kandi gaye umenya Ruganzu yahingishije. Ese icyatumye atandarika n'iki? Henga muhime njye kumuvuma. Ngunda aragiye no kwa Ruganzu. Nuko ageze kwa Ruganzu arasuhuza ati, gahorana amashyo n'ingoma nyagasani. Umva ikinzanye nyagasani, nje kubaramutsa no kubafunguza. Numvise yuko ngo mwahingishije, nyoberwa icyababujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu n'umwe wandusha guhinga. Ibyo nyagasani ntacyo bitwaye, mupfe kumvumbya gusa. Ruganzu aramusubiza ati, koko nanjye sinzi uko byandenzeho. Ndakuzi kuri ubu bahamaze wafatiriye n'ahandi,
ariko se nari kubona inzoga ziguhagije n'inda yawe ko nyizi, ndetse n'ubu ubanza ntari bubone izo nkuvumbyaho ngo mbone n'izahaza abahinzi banjye. Ngunda arasubiza ati nanjye sinaguhemukira, reka kumvumbya, pfa kunsogongeza gusa nigendere, nzaba nza kuvumba ikindi gihe cyangwa se uzanyitumirira. Nuko Ruganzu abwira Ngunda ati Ngunda se ningusogongeza ko nzi isogongera ryawe nuzisogongeramo abahinzi banjye bagahera, ngaho nibajye kukwereka, ariko uramenya ntunkoze isoni. Nuko Ngunda aramusubiza ati ndasogongera gusa mba nkuroga, ndetse mfite n'urugendo, iyo mungirira vuba nkareba uko natwazira izuba. Nuko Ruganzu abwira Ngunda ati umunyanzoga ntumuzi se, genda bagusogongeze, ngiye kureba abahinzi. Nuko Ngunda aragenda asanga umunyanzoga, aramusuhuza aramubwira ati yewe shobuja arambwiye ngo usogongeza ku nzoga. Umunyanzoga aramusubiza ati nabumvaga, ariko se ntuntamaze, dore usheshe akanguhe, dore inzoga ngiziriye, singombye kukugenda mu nyuma, ndi muri rwinshi, enda umuhera. Nuko Ngunda nawe arasubiza ati oya wihorere, nifitiye uwanjye Ruvunabataka, nawukuye mu ishyamba nkawugendana mu ruhago, kuko ntamenya gusomesha iyindi mihera. Umunyanzoga aramubwira ati ngaho rero genda, uri umuntu mukuru nawe wibwirize, ntukore ibintu byo kunkoza isoni. Nuko Ngunda aragiye naho ibibindi byari bitegetse. Umunyanzoga kera kabaye araza arahamagara ati Ngunda ko wijuse cyane, ubigenjeje ute? Ngunda aramusubiza ati navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira, kandi no gusogongera ko ndagusogongega, ahubwo genda urebe. Nuko Umunyanzoga nawe aragenda, agezeyo ariyamira ati yewe, ati ndumva ibikoba binkuka, tereka ngende ndebe. Nuko Ngunda ari wenyine asigara yivugana, aramubwira ati abanyanzoga baba bapfuwe, ubundi se yari asanzwe ayobeye imisogongere yanjye, yabaga yazaga ahubwo tukajyana, sibye guhembuka, ariko rero byiburanisha akanyota. Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera, azirikana ko nta nzoga nyinshi afite, umva ko ndi umunyanda nini ntiyanga kugawa, kandi simpemutse, sinakoze ukundi atambwiye, yambwiye ngo nsogongere, nanjye rero nasogongeye sinyoye. Ubundi ubwo buriya buyoga bubiri nibwo yari ateze abahinzi, henga ndetse nigendere, sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga, twahubirana yanyica, kandi gakoko nahemutse, ngo uriya arahindukiye, mbega umujinya afite, emwe ndahemutse pe, emwe si uruda rwanjye rwananiranye. Nuko aragenda. Umunyanzoga yageze yarumirwa, arangije aravuga ati icyago cyagiye, aramaze nanjye sinashakaga kurebana nawe, bahungu se mbigenze nte? Ruganzu ndamubwira iki? Abahinzi nibahingura ndabakwiza hehe? Ndamenya nihisha hehe? Ararinkoreye Ngunda, ndahebye ntawizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga, ariko rero ntawura kumbwira nabi, birakwiye kandi nimbona arakaye ndapfa kumusaba imbabazi, ahubwo izo nzoga nzazisubizeho ubwanjye. Mana y'u Rwanda, urampe gukira irya none. Nuko Ruganzu atashye, nuko Ruganzu ahura na Ngunda, aramubwira ati mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane, aho nta mahoro? Ngunda aramusubiza ati nyagasani, ndasogongeye gusa, none se nari kugira ukundi mutantegetse? Ndetse ndanabasezeraho kuko mfite ubwira, nasize umugore wanjye niha, ndagira ngo njye kureba ko yaba yaruhutse. Nuko Ruganzu ati nuko genda amahoro, ariko uramenya. Nuko Ngunda aragenda, ageze hirya abwira Ruganzu ati nyagasani, abimuhira nibamvugira nabi murangirira imbabazi, muzirikane ko inda yanjye yantaye, nasogongeye gusa ariko ahari nakengesheje, nibibabaza ahubwo nzariha. Nuko Ruganzu aramusubiza ati genda Rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva, abahinzi banjye urabakoze gusa nta kindi, ninsanga wazimaze umenye ko uzariha nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi, kereka ku munsi nagutumiye kumpumugiza ukaba igihano cyawe, nta kindi kintu kindi nakubwira. Nuko Ngunda aragenda, ageze imuhira asanga umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu
ajya kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacuma ati umukobwa wawe yarabyaye ni mu muhembe. Maze yungamo ati ndabona yagirwa na biriya bigega byombi. Ibyo bigega bikaba binini cyane, barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Agira kimwe aracyikorera, ikindi aragihagatira. Icyo ahagatiye abaye agikiranuka mu irembo, atangira kugihekenya. Agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu gitare, agifatanya Murambi, agihekenya, agisingirana ikangoma yo kwa Mparugamba, agikubitana mu Gakoni kwa Nshozamihigo, agihekenya, aza Nyamagana yose agihekenya, aterera impinga ya Muyange. Ageze mu Kinyogoto, udukenyera aratujugunya. Ngunda yadukira ikigega cya kabiri yikoreye, aramunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto rwose, kuko imisaya yari imaze kumubera. Nuko maze agikura ku mutwe, agitwara mu ntoki, agitangirira mu mihana kwa Mugunguje, akinyurana mu ngoro ngari agihekenya, akirengana Sazange, asingira Kinkanga, Buhinga ayisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze mu Gikirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka agera iwe. Umusozi arawucuba, asanga umushumba adahirira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba yamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda ayabunda intama imwe, yongeza andi, nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati rero nazanywe no gushokera inka zanjye, sinazanywe no kukuhira wowe. Wa mushumba acaho, ajya gushoza inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro, arakinywa aragikama. Ajya mu kindi kibumbiro, nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, agarika umwogo w'inda aho ngaho. Umushumba nawe amanukana inka ze, aroye mu kibumbiro, asanga ahumye kera. Nuko inka ze zirarumana. Wa mushumba afatwa n'umujinya, ararakara. Akebuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati dore nguru uriya, ruriya rudigi reka nze turugabane. Nuko arakunyarukira, amukoza icumu mu ibondo. Bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye byose birahomboka, biva mu nda ya Ngunda, bimanuka ku misozi, bigenda biwucamo ibikuku. Nuko icyo gihangange gipfa kishwe n'inda nini. Si jye wahera, hahera umugani wa Ngunda.